Haleluya, haleluya. Imana ni nziza ibihe byose. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Reka tunezerwe muri uyu mugoroba, twishimire imigisha Imana yaduhaye. Imana ihabwa icyubahiro. Turashimira aba babyeyi ni bangahe rwose tubikuye ku mutima, ni bangahe bamfasha gushima aba babyeyi. Ni ukuri Imana ibaha umugisha, kandi tubasabiye umugisha wo kuzasaza neza bagasazira muri Kristo. Muje rwose mu gihe cyiza ntimuzabivamo, muzabikomeze. Imana izabaheramwe umugisha kandi izabaha amaherezo meza. Izina ry'Imana rihimbazwe. Ndashaka kureba muri iri teraniro nimba twagize umugisha wo kugira abashyitsi muri iri teraniro, haba bamaze igihe baza, haba bashyashya baje uyu munsi. Mbese muri iri teraniro harimo abashyitsi? Mushyire hejuru abashyitsi. Abashyitsi nibashyire hejuru nimba baje. Ahambonye abantu 3, abantu 4, 5. Imana ibaha umugisha. Aha, ubu rero mfite impano hano. Umushyitsi uzi yuko atigeze abona impano ariko akaba yaje uyu munsi cyangwa amaze igihe aza, natambuka ze nyimuhe ntari natangira kubwiriza. Ubwo abazajya bakerererwa nyine bazajya, sinzi uko bizajya bigenda, ariko ndashaka guha abashyitsi impano. Uzi ko atigeze abona impano muri iri teraniro, niba muhari nimutambuke. Uzi ko atabonye impano, tambuka. Aha, aba bashyitsi mukore muri ibi biganza. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Muyobozi yego, Imana iguha umugisha. Bakore mu biganza, ubampere izo mpano. Udupapuro turabibutsa yuko mutazaducana, kuko hariho amagambo akomeye, amasezerano umuntu agirana n'Imana niba afite gahunda yo kwiyegurira Imana. Babashyire mu myanya myiza iri hafi aho ngaho. Ahasigaye dukomeze amateraniro yacu. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ni bangahe bashima Imana ko uyu munsi twagize umugisha? Uwiteka abaha umugisha mu izina rya Yesu. Uyu munsi dufite amagambo meza, amagambo akomeye.
tugiye kwigana muri uyu mugoroba. Ariko mbere yuko tubasha gukomeza amateraniro y'umugoroba, ni bangahe babibuka icyo twizejo? Abafite icyo bibuka twizejo shyira hejuru. Uriya ni David uri kumanika. Ndashaka undi utari wowe, undi utari David hariya muri iki gihande. Iki gihande ariko ariho bari hafi ko batajya basubiza. Mushyire hejuru. Aha, yego. Icyigisho cyaravugaga ngo gutsindishirizwa. Ndashaka umuntu umbwira inzira eshatu binyuramo kugira ngo umwizera atsindishirizwe cyangwa se avuke bundi bushya. Shyira hejuru niba uzibuka. Shyira hejuru. Aha, mbonye abantu babiri hariya. Uriya w'inyuma, uriya w'inyuma. Imana ni nziza ibihe byose kandi ibihe byose. Yego, murakoze. Inzira eshatu nibuka ejo twize. Iya mbere ni ugutekereza kuri Yesu. Yego. Iya kabiri ni ukwiga ibyanditswe byera. Amen. Hanyuma iya gatatu ni ukumva amagambo akiza y'umubwiriza. Murakoze. Amen. Imana iguha umugisha. Ayo magambo, ibyo bintu uko ari bitatu atubwiye, ni ibanga ryo kubona ibyo ukeneye byose mu byamwuka. Imana ihabwa icyubahiro. Ndabinginze bizera biri torero n'abashyitsi baje, nubwo ibyo navuze byose wabyibagirwa, ariko ibyo bintu ugahora ubyibuka mu mibereho yawe kandi ukabishyira mu bikorwa. Ibyo waba ukeneye byose mu buzima bwawe byose waba ubibonye. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe amagambo meza akomeye, amagambo avuga ngo umpe Bibiliya. Aleluya. Ngo iki? Umpe Bibiliya. Umpe Bibiliya. Twaririmbye indirimbo ya 45 ivuga ngo umpe Bibiliya kuko ari yinezeza. Izina ry'Imana rihimbazwe. Ahangaha muri iki gitabo n'ubundi dufite indirimbo ya 320, indirimbo nziza ivuga Bibiliya. Iravuga ngo Bibiliya ibumburiwe isi. Iyo niyo ntego yayo. Tumenyesha abantu kuri, twamamaza inkuru nziza. Aleluya. Turamutse twamamaje inkuru nziza iyo ariyo yose tudafite Bibiliya, twaba turi kubeshya abantu. Aho igeze haba umucyo, haba amazi y'ubugingo, nta mwijima uyihangara, ihishura ibyaha byose. Iyobora abantu bose mu bwiza bw'Imana yacu. Ibyutsa abaguye bose, nivuga iby'agakiza. Imana ihabwa icyubahiro. Noneho igice cya 4 kikavuga ngo niyiruhura imitima, igahoza abahogoye, ikagoboka abacogoye, bakagira ibyiringiro. Haleluya. Bibiliya ibumburiwe isi, iyo niyo ntego yayo. Tumenyesha abantu kuri, twamamaza inkuru nziza. Jambo ry'Imana murika hose musozi no mu nyanja, maze abahabye babuke basanga Imana rurema. Niyiruhura imitima, igahoza abahogoye, igoboka abacogoye, bakagira ibyiringiro. Jambo ry'Imana murika hose musozi no mu nyanja, maze abahabye bahabuke basanga Imana rurema. Dusenge. Mana yacu, Data wa twese uri mu ijuru, udukunda cyane kandi utwitaho, izina ryawe ryera rihimbazwe. Muri uyu mugoroba turanezerewe cyane nanone kuko uduhaye amahirwe yo kongera kubumbura Bibiliya, ijambo ryawe. Kandi Bibiliya, ijambo ryawe bingana rwose 100% no kuba duhagararanye nawe.
izina ryawe rihabwa icyubahiro. Rero turakubashye cyane kandi tuguciriye bugufi kuko tugeze mu mwanya ukomeye cyane. Turagusabye ngo imitima yacu uyihe gutuza kandi uyihe gutekana kugira ngo tubashe kumva amagambo yawe. Nuko rero harimo abantu baje ahangaha bacitse intege mu mitima, ubongereremo imbaraga. Harimo abantu baje bafite ibibazo, ubabere igisubizo. Harimo abantu baje barwaye, ubabere muganga. Harimo abantu bafite ubujiji mu byamwuka, ubahe kubinjijuke kandi ubahe ubwenge muri uyu mugoroba. Tugusabye twizeye mu izina rya Yesu. Umpe Bibiliya. Ndashaka yuko abantu bafite Bibiliya mufata Bibiliya zanyu maze tugasoma amagambo ari mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Matayo igice cyaho cya 7. Matayo igice cya 7. Matayo igice cya 7 ku murongo wa 24 maze tugeze ku murongo wa 29. Haranditse ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo inzu yo ku rutare n'iyo ku musenyi. Nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza, ngo akagenza ate? Akayakomeza, azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Haleluya. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa, kuko yari ishinzwe ku rutare. Imana ihabwa icyubahiro. Kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze, azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu iragwa, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Yesu amaze kuvuga ayo magambo yose, ba bantu batangazwa no kwigisha kwe, kuko yabigishaga nk'ufite ubutware ntase n'abanditsi babo. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Hano dusomye amagambo akomeye cyane. Iyo uvuye mu gice cya 5 cya Matayo ukagera mu gice cya 7, tuhasanga ikibwirizwa Yesu yabwirije ku musozi w'umugisha. Ikibwirizwa Yesu yasorejeho, yabwiye abantu ati, yari amaze kubabwiriza ikibwirizwa mu mwanya muremure, maze arangije arababwira ati, rero mwabantu mwe mwanyumvise mwanteze amatwi kandi nababwiye amagambo yanyu, ariko reka mbabwire, hariho abantu babiri bubatse inzu mu buryo butandukanye. Arababwira ati, uwa mbere yaragiye ashinga inzu ye ku rutare, maze kandi uwo nguwo wagereranywa n'umuntu ufata amagambo yanjye namubwiye, yarangiza akagenza ate? Akayakomeza. Ati uwo nguwo rero azamera nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare, maze iyo inzu yubatse, maze imivu iratemba, imvura iragwa, imiyaga irahuha, byose biraza byikubita kuri iyo nzu, ariko iyo nzu irakomeza irakomera. Imana ihabwa icyubahiro. Arongera ati, ariko nanone hariho umuntu w'umupfapfa nawe wubatse inzu ye, maze aragenda areba hari umusenyi, ashyiraho inzu ye, maze yubakaho inzu, maze ngo imvura yaraguye, bya bindi byaguye ku nzu yo ku rutare byaragarutse birongera bigwa ku nzu yo ku musenyi. Iyo nzu yo nta nubwo yigeze yiyasa imitutu, ahubwo Bibiliya yatubwiye ngo Yesu yaravuze ati, maze yikubise kuri iyo nzu, nta nubwo yabanje kwiyasa ngo nibura igaragaza ikimenyetso cyo kugwa. Oya, ahubwo yahereye ko igwa. Bibiliya yakoresheje ijambo rivuga ngo kugwa kwayo kwabaye kunini. Bana b'Imana, wari wabona umuntu wubatse ku musenyi? Wari wabona umuntu wubatse ku musenyi? Ndi kuvuga mu byamwuka. Umuntu akabaho muri ubu buzima, akaba hari umukristo, ukajya umubona mu nzira, ukajya umubona mu itorero, bavuga bati cya 10 akakizana kubwo kwanga guseba, bavuga bati birunda akabizana, bavuga bati muri korari, maze korari nakaza akajya naririmba, bavuga bati dore rwose ukwiye kuba umudiyakoni, mu ukuri akamudiyakoni mwiza cyangwa kumudiyakoni kaze, bavuga bati dore tuguhaye inshingano y'ubukuru bw'itorero, n'ukuri akayikora neza, akaba umwizera mwiza, mu gihanda akaba umwizera mwiza, ariko inzu ye nubwo yubatse ku musenyi. Kubera iki? Kuko inzu yubatse ku rutare ikomejwe n'aya magambo ya Yesu.
ariko we yubatse ku musenyi, nta kintu yibitseho. Nubwo agenda, nubwo ashobora kurya umuceri, akarya ibishyimbo, akarya ibirayi, akarya ibiryo byose, ariko nta kintu yibitseho. Rero amaherezo iyo nzu ye bikagaragara iguye, kandi kugwa kw'iyo nzu kukaba kunini cyane. Mbese kugwa kw'inzu yubatse ku musenyi mu bya mwuka, n'iryari iyo nzigwa, n'iryari bavuga yuko kugwa kwayo kwabaye kunini. Reka mbabwire, uzabona umuntu usanzwe mu nshingano, uzabona umuntu wari uzi ko ari umunyabwenge, wari uzi ko ari incabwenge mu bya mwuka, wari uzi yuko ari umuntu ukurira muri Kristo, ariko nujya kubona nibucya kabiri ubone yabishingutsemo. Yesu ashimwe. Ubone yagenje ati yabivuyemo. Nimuhura ku bwati burya bya bintu ngiye nabivuye. Byagenze bitese. Akakubwira ati jewe narashishoze nshanga zira ari inyandiko z'abazungu. Akakubwira ati biriya nararebye nsanga ari ubuteka mutwe. Ati biriya nararebye nsanga ari guhora batwiyakira amafaranga n'icya10 gusa, nuko akaba bivuyemo. Uti none byagenze bite? Ko najyaga mbona uyu muntu ari umuntu w'Imana, ko najyaga mbona nkabona uyu muntu ari umukristo, ko najyaga ndeba nkabona rwose ari umuntu mwiza, uyu muntu byagenze gute? Kumbi wikwiri gushishoza, hari impamvu. Ubukristo bwe bwose yari afite bwari bwubatse ku musenyi, nta kintu na kimwe yari yibitseho. Bana b'Imana, najya ngo mbabwire ngo uyu munsi imiyaga iri kugenda isikanyeganyeza, imvura iri kugenda igwa. Yesu ashimwe. Imvura y'ibigeragezo irimo kugwa, ikagwa kubizera benshi, maze imvura y'ibigeragezo ikaza. Ngizo za corona zaraje, benshi zarabajyanye. Insengero nyinshi zirimo zirakingwa bagashyiraho urugi, ukajya ngo umwizera ni umuntu wari ushikamye, ukavuga uti wenda aragomeza ajya asoma Bibiliya, ni umwizera mwiza, azajya akomeza isabato. Kumbi bafunze urusengero isabato ya mbere gusa, mugahita muhurira mu isoko yagiye guhaha. Izo nzu zose zubatse ku musenyi. Yesu ashimwe. Reka nkubaze, inzu yawe yubatse? Wowe wubatse he? Yesu ko yabyivugiye neza ko inzu yubatse ku rutare. Ari umuntu wumvise amagambo ya Yesu yarangiza akayakomeza. Aba twiganye mu gitondo tumaze igihe turi kureba umugabo witwa Aroni. Ngo uretse Mose wajyaga imbere y'Imana, umuntu wa kabiri wajyaga imbere y'Imana ni Aroni. Ariko mu kanya nk'ako guhumbya inzu ya Aroni yari yubatse yahisigwa, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini, nta nubwo yigeze iteguza. Ubukristo bw'iki gihe ubona ari ibi ni nk'umuriro w'amashara. Ni nk'umuriro w'amashara, aho umuntu umubona ukagira ngo ni umukristo, kumbi haza n'akantu gatoya. Abizera benshi bava mu itorero, wamubaza uti se kubera iki wagiye? Akavuga ati ngewe nagiye kwa muganga ntibansura, ati kubera iyo mpamvu sinzagaruka. Yesu ashimwe. Unazagenza ate? Kuko yagiye kwa muganga ntibamusura. Ariko ngewe nk'uwo ndamubaza ngo eske niba waragiye kwa muganga ntibagusura, basi washyize ku rutonde nk'abantu nka 20 wowe barwaye ukabasura, abo wagiye usura barwaye cyangwa se ari bazima ukavuga ati reka ngiye gusura runaka, none wagiye kwa muganga utegereza ko bagusura urabibura? Muraho. Yesu ashimwe. Kugwa kw'iyo nzu kukaba kunini igahitigwa utanateguje. Wajya kubona ukabona umuntu rwose yari umuntu mwiza, ukabona nta kibazo yari afite, ariko wajya kubona ukabona neza muri guhurira mu muhanda ari kwandika umuhanda yasinze. Wamubaza ukavubaza umuntu uterise, uriya muntu ntago ari umwizera, ntasengera hariya. Akakubwira ati ni umwizera, ariko natwe byaratuyobeye ko byagenze. Bari kwisanga bamubona ari umusinzi, ntibazi uko byagenze. Kumbi wamubonaga mu nzira yaratwaye Bibiliya, yabaga atwaye igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi, nyamara nubwo yarabitwaye nta hantu na hamwe yarahuriye nabyo, amagambo y'Imana ntaba mu kanwa ke. Ubu ngubu uriya muryango niturenga, ubukristo buriya bwasigaye aha mu rusengero, ubundi ibindi byose nitugera hari hanze turamera nk'abapagani burundu, kuko amagambo y'Imana tutigeze tuyakomeza. Maze inzu zacu rero ejo bundi zikazagwa, umuntu akava mu itorero ngo baramvuze, ngo runaka ngo na runaka ngo baricaye ngo baramvuga, we ngo baramvuga, ngo baramvuze, ngo nanjye ndatorero sinzarisubiramo. Inzira guye, abantu bakajya ngo yari ikomeye, kumbi yari he? Yari ishinze ku musenyi. Reka nkubaze, ubundi wowe uramaramo kabiri? Ko hari n'abantu benshi babicaye ahangaha ariko ikirenge kimwe kira, ikindi kiri hariya hirya. Tuziga amateka y'umugabo witwa Baramu. Wari umwisirayeli. Baramu yarabihagazemo neza, ariko igihe kiragera aragenda ajya hanze,
nyamara abantu bavumbuye ko Yesu yavutse, ngo aya makuru bari barakuye kuri Baramu babayabyaza umusaruro mu gihe Baramu yari yaravuye muri Isirayeli. Yesu ashimwe. Wowe inzu yawe yubatse hehe? Yesu rero arakomeza aravuga ati hariho umunyabwenge wubatse inzu, ati umuntu wumva amagambo yanjye akayakomeza akayagumana, uwo nguwo azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, imiyaga irahuha, byose byikubita kuri iyo nzu, ariko iyo nzu irakomeza irakomera. Niyagenza gute? Ntiyagwa. Aravuga ati ariko hariho n'umupfapfa wubatse ku musenyi, byose byaguye kuri iyo nzu, ngo kugwa kwayo kwabaye kunini ntibwigize kunateguza. Hari inzu zirimo kunyeganyega uyu munsi. None ko umuntu ari guhungabanywa n'akageragezo kamwe, umunsi byabaye bibiri bitatu bine bikikubitanye bikiyosukiranya, umunsi yaguweho n'ibyaguye kuri Yobu, umunsi yaguweho n'ibyabaye ku bandi bose, ariko mbese iyo nzu izarama. Imana yo mu ijuru itubashije kubaka ku rutare, Imana ihabwa icyubahiro. Reka dusome irindi somo, urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo. Turi kwiga ngo umpe Bibiliya. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya 3, turasoma duhereye ku murongo wa 16. Haranditse ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Haleluya. Kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye, no kumutunganya, no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose, kandi akore imirimo myiza yose. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Pawulo yandikira Timoteyo ati ibyanditswe byera byose ibingibi byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, bigira umumaro wo kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibintu byose bimukwiriye, kugira ngo ashobore gukora imirimo myiza yose. Imana yacu ihabwa icyubahiro. None se bana b'Imana, ko tubona imico myiza, ko tubona imirimo myiza yo gukiranuka irimo iragenda irumba umurima, ya mirima bahoze batubwira barabaririmbyi baririmba ko wa murima ugomba guhingwamo izo mbuto kuri kugenda urumba, ko imico yo gukiranuka iri kugenda irumba, ko imirimo y'abera iri kugenda irumba. None bana b'Imana, mbese Bibiliya zabaye nkeya? Ese nuko iri torero Imana nta magambo y'Imana yabahaye? Ese ko imico mbonera igenda ikamuka mu bantu? Mukanya nari ndimo gusoma mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo, ndi gusoma impano Imana yahaye abantu, impano yitwa kuvuga. Haleluya. Kugenza gute? Kuvuga. Impano yitwa kuvuga neza. Ngo Imana kugira ngo irokore umunyabyaha izakoresha abantu bavuga. Kuvuga. Impano yitwa kuvuga. Ngo mbese iyo mpano niyo gupfusha ubusa? Igisubizo ni oya. Iyo mpano ikwiye kubyazwa umusaruro. Ariko bana b'Imana, ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Mbese ibi byanditswe byera bigufitiye akamaro no kumutunganya? Ntabwo bishobora gutunganya umuntu. Yesu muri Yohana igice cyaho cya 17 umurongo wa 17 ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Haleluya. Turi kwiga Bibiliya. Rero amagambo y'Imana arakomeye, kuko niyagendereye kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye. Ntabwo reka mbabwire, benshi cyane ubu ngubu dufite n'abadivantiste, iryo somo nzarigarukaho. Dufite abadivantiste birirwa bakubitiriza hirya no hino mu byumba, bakirirwa barimo gukubitiriza ngo bashaka abantu bajya kubabwira ibyabo, ngo bashaka abantu bajya kubahanurira, bashaka abantu bababwira ibyabo. Nyamara ijambo riravuze ngo akamaro kw'ibyanditswe byera no kumwemeza ibyaha bye. Haleluya. Reka nkubaze, ibyaha byawe utabyemejwe na Mwuka Wera biciye muri Bibiliya, ibyaha byawe utabyemejwe na Mwuka Wera biciwe mu mwuka w'ubuhanuzi, ibyaha byawe utabyemejwe na Mwuka Wera uvugana nawe mu mutima wawe, utekereza ari nde wundi uzajya kukubwira ibyawe? Narababwiye ubushize ngo tuziga imbere ahangaha, turacyafite iminsi, tuzareba ururimi Imana ivugiramo. Bese bashaka kugenda ngo bajye kumva Imana, hari ibyumba ngo birimo Imana ivuga.
nuko bakajya gusengesha. Abantu b'abadivantiste bafite iyi Bibiliya yuzuye, bafite ariya meza yuzuye ibitabo, bafite ibitabo byinshi bihagije, ariko bakarenga bakajya gushaka abababwira ibyabo. Mbese nshuti yanjye, ukubwira ibyawe ntabwo ubizi. Bibiliya rero ifite umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya, haleluya, no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse kandi abafite ibimukwiriye bingana gute byose. None se reka nkubwire nshuti yanjye, ubona na Bibiliya kangahe ko hari benshi bazihungura ku isabato bagiye mu rusengero, hariko harimo newe benshi bafata amasakoshi bakayatwara. Ndavuga bagenzi banjye, bakuru banjye, ndetse n'abanduta n'abarumuna banjye, bagafata amasakoshi meza, agafata isakoshi yaguze ibihumbi bye 40 akayitwara akajya ku rusengero, yashyizemo amavuta, yashyizemo agasokozo, yashyizemo twatuntu two kwisiga ku munwa, yashyizemo akayesharupe, wareba mugasanga nta Bibiliya irimo. Ugasanga umusore mwiza afite taci yaguze ibihumbi 200, agafata taci akayitwara mu ntoki, nyamara nta Bibiliya atwaye. Mbese yanjye bavandimwe, mu by'ukuri wumva ubwo uri mu muhanda ufite telefone, ninde wagutandukanya n'ugiye mu kazi? Harimo n'abagira isoni zo kuyitwara mu ntoki. Ariko reka nkubwire, Yesu yaravuze ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Ntabwo Bibiliya iteye isoni, ntabwo biri iteye ikimwaro. Timoteyo murongo ukurikiraho wa mbere w'igice cya 4 aravukomeza aravuga ati, Timoteyo we, ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu, uzaciraho iteka abazima n'abapfuye, ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, haleluya. Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu gihe kitagukwiriye, uhane, haleluya. Ngo ugenze ute? Umva, uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose ndetse no kwigisha, kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo, kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri, bazayoba bakorekiza imigani y'ibihimbano. Yesu ashimwe. Hano Pawulo arahugura Timoteyo amubwira ati, ubwiriza abantu kandi ubabwiriza iki? Yesu ashimwe. Mbese muracyari hano? Pawulo ahugura Timoteyo aramubwira ati, ubwiriza abantu ijambo ry'Imana. Bana b'Imana, nta kindi kintu dufite cyo kujyana imbere y'abantu, dukwiriye kubashyira ijambo ry'Imana, kuko iyi Bibiliya niyo yonyine gusa ifite ubushobozi bwo guhindura umunyabyaha ikamuhindura umukristo. Imana ihabwa icyubahiro. Nuko rero aravuga ati, uhane, uteshe, ufite kwihangana kose, kandi uhugure. Bana b'Imana, reka dukoreshe Bibiliya ijambo ry'Imana tubabwira amagambo y'Imana. Ariko hano yabavuze ikibazo gikomeye ati, kuko mu minsi izaza abantu benshi ntabwo bazashobora kwihanganira inyigisho nzima, ahubwo ngo bazigwiriza abigisha bahwanyije n'irari ryabo. Uyu munsi abantu barashaka ababwiriza bababwira ibyabo, barashaka ababwiriza bameze nka Aroni, bashaka bababwira ibyo bashaka kumva. Ntago bashaka ababwiriza bababwira gucika ku cyaha, oya. Ntago bashaka ababwiriza bahana, ntago bashaka ababwiriza batesha, ntago bashaka ababwiriza babahugura, oya. Mbese koko ni umugambi w'Imana yuko umuntu ajya gusanga umuntu ngo namubwire ibye? Cyangwa Imana niyo igomba kukubwira ibyaha byawe biciye muri Mwuka Wera n'ijambo ry'Imana? Rero abantu benshi ngo bazigwiriza abigisha, bagenda amatwi yabo ngo azaba ari kubarya. Yesu ashimwe. Wari wabona abantu amatwi ari kurya bakirwa bagenda ku musozi bajya gushaka abantu bababwira ibyabo, amatwi akabarya. Abantu barashaka kumva yuko bababwira ati, humura wowe uzabona imodoka nziza, ufite amasezerano. Nshuti yanjye, harimo abantu bafite amasezerano atazigera asohora, kuko amasezerano original bayasize muri Bibiliya, bajya gushaka amasezerano babwiwe n'abantu, kandi ayo ngayo ntabwo azasohora rwose. Umurongo ukurikiraho, umurongo wa 5 haranditse ngo, ariko wehoho, haleluya, ariko wehoho nshuti yanjye, wowe turi kumwe hano muri uyu mugoroba, wowe wicaye izi ntebe, wowe uri kundebera ku ikoranabuhanga,
wowe kandi uri kunyumva uri mu rugo rwawe, ndabizi neza ko ari abantu bari kutwumva bari mu ngo zabo batigera baza hano mu rusengero, ariko wehoho ndakwinginga. Pawulo amubwira ati ariko wehoho wirinde muri byose. Nawe uri kunyumva ndakwinginze wirinde muri byose kandi wemere kurengana. Ndabizi neza abantu bavuga ijambo ry'Imana mu kuri ntabwo hanze ahangaha bakunzwe, kubera ko bavuga ibigendanye na Bibiliya, kandi Bibiliya irahana, irateja, irahugura, kandi izo nyigisho abantu ntabwo bazikunda. Ariko rero wemere kurengana, ukora umurimo w'ububwiriza butumwa bwiza, usohoza umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Bana b'Imana, niba twaragize umugisha tukabona tumenye amakuru ya Yesu, nimureke tugabura iby'Imana, tugaburira abantu ijambo ry'Imana. Ufate Bibiliya usomera umuntu umurongo umwe wa Bibiliya, maze nagukundira akawumva akawugenderaho, Imana izahabwa icyubahiro, izina ry'Imana rihimbazwe. Bibiliya rero ni igitabo cyiza cyane umuntu wese akwiriye kwitaho kandi akakigenderaho. Iyo dusomye amagambo ari muri Zaburi, murambure muri Zaburi y'119, twumve icyo umuntu w'Imana w'umunyabwenge witwa Dawidi yabivuzeho. Zaburi y'119 hari mirongo imwe n'imwe ndagenda nsoma, ntabwo turasoma igice cyose, hari mirongo imwe n'imwe ndagenda nsoma mpereye ku murongo waho wa 6. Zaburi 119, Zaburi 119 haranditse ngo, murongo wa 6 turanditse ngo, ubwo nzita ku byo wategetse byose nibwo ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Ubwo nzita ku byo wategetse byose, ubwo nzita ku magambo yawe, ubwo nzita kuri Bibiliya, ntabwo nzakorwa n'isoni. Imana ihabwa icyubahiro. Reka mbabwire, abantu bose bafite ibintu bishingikirijeho, byanze bikunze bitinde bitebuke, isoni zizabakora. Kubundikira amagambo y'Imana yonyine ukayakomeza bizatuma ugendera mu kuri, bizatuma ugendera mu mucyo, ntabwo uzakorwa n'isoni n'ibyo ukora. Izina ry'Imana rihimbazwe. Rero amagambo y'akuri shimisha umutima utunganye, nimara kwiga amateka yawe yo gukiranuka, nzajya nitondera amategeko wandikishije, ntundeke rwose. Imana ihabwa icyubahiro. Umusore azeza inzira ye ate? Azayejesha kuyitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka. Nagushakishije umutima wose, ntukunde ko nyoba ngo ndeke ibyo wategetse. Imana ihabwa icyubahiro. Mbese basore nshuti nkunda, uzeza inzira zawe ute? Bibiliya tubwiye ngo uzeza inzira zawe kubera yuko wemeye amategeko y'Uwiteka yandikishije. Imana ihabwa icyubahiro. Nimba hari ishyano tugushije muri iyi minsi, Satani atwaye abasore bacindwa ingamira, abatwaje igitugu cyane cyane, kandi akoresheje amatelefone ya smartphone, abatwaje igitugu akoresheje kurara mu mipira, abatwaje igitugu akoresheje kuba mu biryabarezi, abatwaje igitugu abafatishije kuba mu mafilime. Nta kindi kintu Satani ari gukora, ari gufata abana, ari gufata, ugasanga n'ababyeyi abagore bafite amafurashe bari kugenda bayazererana hariya handi kuri babandi bashyira indirimbo ku mafurashe, bashyiraho amafilime ngo shyiriraho ngo niyi ngiyi ngo nagahinde. Reka nkubwire bana b'Imana, isi igiye kurimbuka, kandi abantu ibintu bahanze amaso nibizabarimbura gusa. Reka nkubwire, umwanya wawe wumara uri gukora iki? Abandi bakirirwa kuri WhatsApp, akaba kuri WhatsApp, agasanga kuri WhatsApp niba yayifunze iminota mike, agasanga handigezeho message zigera ku 120. Ibaze igihe izo message uzajya kuzisomera, ibaze igihe uzajya kuzisubiriza, ibaze kujya kuri YouTube ugiye kureba indirimbo, ugasanga hariho abakobwa bambaye ubusa n'abari gusambana. Nshuti zanjye bavandimwe, Satani yamaze gufata abantu, abategurira ibintu bizatwara ubwenge bwabo, ku buryo nta mwanya n'umwe tuzabona wo kwiga Bibiliya. None ntacyo wakora isi itaraguhindukiraho, ntacyo wakora inzu yawe wubatse ku musenyi itari yagwa kandi kugwa kwayo ngo kube kunini. Nuko amagambo nkomeza gusoma muri iyi Bibiliya yanjye haranditse ngo, unzure umurongo wa 20 wa 30 n'umurongo wa 25 haranditse ngo, umutima wanjye womatanye n'umukungugu, unzure nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Imana ihabwa icyubahiro.
ndashimira Imana ko muri iri jambo muri Bibiliya harimo imbaraga ishobora kuzura umuntu uwari warapfuye ahagaze akongera kubaho. Imana ihabwa icyubahiro. Rero nanone umurongo wa 33 haranditse ngo Uwiteka ujye unyigisha inzira y'amategeko wandikishije kugira ngo nyitondere kugeza ku mperuka. Ubwenge kugira ngo nitondere amategeko yawe. Imana ihabwa icyubahiro. Dukwiriye gusaba Imana ubwenge kugira ngo idukomereze mu mategeko yayo. Umurongo w'ijana na gatatu haranditse ngo amagambo yawe aryohereye ubu bugeni mu nkanka zanjye, arusha ubuki kuryohera mu kanwa kanjye. Amategeko wigishije ampesha guhitamo. Aleluya. Nicyo gituma nanga inzira z'ibinyoma zose. Amategeko Imana yigishije niyo tubashisha guhitamo. Benshi cyane rero bahitamo nabi kuko amagambo y'Imana yandikishije bayashyize ku ruhande. Ugasanga amahitamo yawe yabaye mabi, ubuzima bwawe bwose ugasanga bwarangiritse. Nshuti zanjye bavandimwe, muri uyu mugoroba Yesu arimo kutugarura ku ijambo rye kuko niryo rizatuma tugira ubuzima bwiza. Umurongo w'105 haranditse ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira zanjye. Nararahiye ndabikomeza yuko nzitondera amateka yawe yo gukiranuka. Imana ihabwa icyubahiro. Bana b'Imana, tugomba kumenya yuko amagambo y'Imana afite agaciro kuri twebwe. Umurongo w'130 haranditse ngo guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo, guhabaswa ubwenge. Aleluya. Guhishurirwa amagambo y'Imana bizana umucyo kandi n'abaswa kubaha ubwenge. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Umurongo w'140 haranditse ngo ijambo ryawe ryaravugutiwe cyane, nicyo gituma umugaragu wawe ndikunda. Umurongo ukurikiraho w'147 njya nzinduka umuseke utaratambika maze ngataka, amagambo yawe niyo niringira. Haleluya. Dukwiriye kwiringira rwose amagambo y'Imana. Nshuti zanjye bavandimwe, dukwiriye gukebuka maze tukongera tukareba ikaruvari. Yesu Kristo yaradupfiriye kandi amakuru yuko yadupfiriye nta handi tuyakura mu ijambo ry'Imana nk'uko indirimbo yabitubwiye, maze abacogoye bakabongera kubona ibyiringiro. Imana ihabwa icyubahiro. Rero Bibiliya ni igitabo gikomeye cyane. Amagambo nasomye mu gitabo cyitwa Uburezi guhera ku ipaje 129 haranditse ngo Bibiliya niyo yonyine ivuga amateka ya muntu. Yesu ashimwe. Mbese turacyari kumwe? Bibiliya nicyo gitabo cyonyine gishobora kukubwira amateka ya muntu, kuko kikwereka uko umuntu yaremwe, kikakwereka uko yacumuye, kikakwereka ko yacunguwe, kikakwereka ko Yesu Kristo agiye kugaruka kukujyana muri Yohana gice cya 14. Imana ihabwa icyubahiro. Bibiliya kandi ukuri kwayo guhishe mu ndiba yayo. Mu kwigisha ubwenge Bibiliya nicyo gitabo gihebuje ibindi byose. Wiga Bibiliya azahuriramo na nyirayo. Yesu ashimwe. Mbese murabyumvise? Umuntu wiga Bibiliya rwose azahuriramo na nyirayo. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero umugambi wayo ni ukugarura ishusho y'Imana mu muntu. Yesu ashimwe. Umugambi wa Bibiliya, ba bantu bamaze gutakaza ishusho y'Imana, ba bandi bamaze gutakaza isura ya muntu. Wari wabona umuntu wari usanzwe ari umusomyi wa Bibiliya, wari wabona umuntu usanzwe ari umubwiriza, n'umuntu usanzwe ari umwizera mwiza, ariko Bibiliya akayishyira ku ruhande akava mu byizerwa. Wari wabona ukuntu asa, wari wabona yuko imisatsi ishobora kuba yaramwereyeho, wari wabona ko atakimenya kwiyogosha ubwanwa, wari wabona ko atakimenya aho imyenda bayimesera, wari wabona afite ibisara atigeze agira mu buzima bwe. Iyo umugambi wa Satani no gukura ishusho y'umuntu, ishusho y'Imana mu muntu. Ndashimira Imana ko Bibiliya umugambi wayo ni ukongera kugarura ishusho y'Imana mu muntu. Imana ihabwa icyubahiro. Bibiliya kandi Bibiliya igushyira kure y'icyaha. Yesu ashimwe. Bibiliya iyo igize inshuti yawe igushyira kure y'iki? Y'icyaha. Ariko none kandi icyaha nacyo kigushyira kure ya Bibiliya. Mbese ibyo mvuze murabyumvise? None hagati y'ibyo bibiri uri hafi y'iki?
uri hafi y'icyaha Bibiliya wayishyize ku ruhande, cyangwa se uri hafi ya Bibiliya ukaba kure y'icyaha? Ni ibintu bibiri. Tekereza uruhande urahagazemo, ntabwo ngiye mbizi, ariko tekereza aho uhagaze. Nuko rero bana b'Imana, Bibiliya ni igitabo cyanzwe cyane, cyanzwe na benshi, ariko nanone nicyo gitabo cyakunzwe na benshi. Imana ihabwa icyubahiro. Murebe hano mbabwire, waba uzi yuko muri uyu mugoroba, muri aya masaha hageze, umuntu wese muricaye iyi saha muratuje muteze amatwi kuko ndi kubabwira Bibiliya, ariko ari amagambo yanjye nubwo yaba ameze gute nasize umunyu nkababwira ngo muyumve, buri wese yaba yagiye. Ndashimira Imana yuko muteze amatwi Bibiliya. Ihabwa icyubahiro. Rero Bibiliya nicyo gitabo rwose gisaba Mwuka Wera kugira ngo gisobanukirwe. Ibindi bitabo byose, ushobora kwiga igitabo kivuga biology, ushobora kwiga igitabo kivuga amateka y'abantu bakomeye, ushobora kwiga igitabo kivuga ibyaremwe, ushobora kwiga ibindi bitabo n'iby'abantu babaye ibirangirire, ariko Bibiliya yonyine kugira ngo isobanukirwe saba guca bugufi, ugasenga, ugasaba Imana Umwuka Wera. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero bana b'Imana, igihe tuzafata Bibiliya, igihe tuzayikunda, maze tugafata n'ibitabo biyisobanura neza, tukayisobanura amagambo y'Imana tukayagotomera, tukumva araturyoheye. Inyandiko irambwira ngo kimwe na Henoki tuzamera nk'abari ku marembo y'ijuru. Imana ihabwa icyubahiro. Bana b'Imana, ndabinginze nimusome Bibiliya. Ndabinginze gira Bibiliya yawe inshuti. Bibiliya niyo yonyine ishobora kuruhura umuntu wari ugiye kwiyahura akagaruka atagezeyo. Bibiliya umuntu wese abishatse, keza ngiye gusorezaho, umuntu wese uri hano, nashaka umwana, nashaka umusore, nashaka umubyeyi mukuru, nashaka umugabo, umuntu wese abishatse yabona inshuti muri Bibiliya. Haleluya. Umuntu wese abishatse yabona inshuti muri Bibiliya, baganira kandi bagahuza urugwiro. Nuko rero muri Bibiliya abagabo bari ahangaha, Yesu ashimwe. Mbese muri iri teraniro harimo abagabo? Yego. Umuntu wese abishatse ndamurangira inshuti muri Bibiliya, maze uyigira inshuti yawe. Abagabo babishatse bagira Mose inshuti yabo, babishatse bagira Aburahamu inshuti yabo, babishatse bagira Yobu inshuti yabo, maze agafata Bibiliya akayisoma, agasoma amateka y'umugabo wita Mose, maze akamubaza ati, Mose we, ko natorewe kuyobora itorero, ni irihe banga wakoresheje kugira ngo uyobore itorero ryo mu butayu kandi uriyobore mu bihe byari bigoye? Ubayobore bari abantu batamwumva, bari abantu bamumerera nabi, abantu basengaga ibigirwamana bakareka Imana yo mu ijuru kandi yarabakoreye ibitangaza. Maze akamubaza ati, mbwira impamvu yatumye ushobora kugera ku ntego kandi wari ugowe mu butayu. Maze Mose biciye mu nyandiko akakuganiriza ibanga yakoreshaga, akakubwira ko ibanga yakoreshaga kwari ukujya imbere y'Imana kenshi. Imana ihabwa icyubahiro. Nuko rero maze akagenda akabaza Aburahamu, ati, Aburahamu we, mbwira ukuntu byari bimeze igihe wavaga mu gihugu cy'iwanyu ugasiga inzu ya so, ugasiga umuryango, ukemera kujya mu gihugu Imana ikoherejemo kandi utahazi. Aburahamu yakwicaza muri Bibiliya maze akakubwira uko byari bimeze, ukongera ugakomeza urugendo rukicuma. Ushobora kubaza Yobu, kamubaza ati, Yobu we, mbwira ko nzi ko wari wubatse umuryango, wari ufite abana beza, ufite amatungo, ufite imitungo. Maze Yobu ukamubaza uti, kuki wageragejwe kugeza naho umugore wawe murarana mu buriri aguhindutse, maze ariko ugakomeza kumwishimira? Mbwira byagenze bite? Maze Yobu akakumerera ibanga y'ukuntu yabigenje. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Nuko rero abagore se nabo barahari, Yesu ashimwe, nabo tubarangira inshuti muri iri teraniro. Ababyeyi murahari? Ababyeyi murahari? Yego, ababyeyi namwe dushobora kwigira ku mubyeyi mwiza witwa Sara. Sara yamaze igihe kirekire atabyara, kimwe na mubyeyi mwiza witwa Hana. Bagize ingorane maze ntibahita bagira mu ngo zabo ngo babyare, ariko bagomeje gushikama kandi bari bategeza agakiza k'Abisirayeli. Nubwo bahuye n'ibibazo duhura nabyo muri ubu buzima, bakagira naho bacika intege rimwe na rimwe, ariko amaherezo bageze ku ntego. Imana ihabwa icyubahiro. Nuko rero ababyeyi nanone dushobora kwigira ku mubyeyi mwiza witwa Abigayire. Abigayire yari umugore w'umunyabwenge.
Abigayira agakunda Imana. Abigayira akagira umugabo wari waramunaniye. Bibiliya iravuga ngo yari ikigoryi, yitwaga Nabali. Ariko Abigayire akaba umugore w'umunyabwenge uzi kubanira urugo rwe, uzi kurebera kure, akareba ikigiye kwangiza umuryango we. Abigayire agahangana nacyo mu bwenge. Imana yacu ahabwa icyubahiro. Iyo tubona umugore witwa Doruka ngo yari umugore mwiza, akadodera abapfakazi imyenda, akafasha imfubyi. Maze Doruka ngo umunsi umwe arapfa, maze apfuye ngo ababyeyi abapfakazi baraza bakajya bazunguza imyenda hejuru ya Doruka, bakavuga ati ntabwo bishoboka ko Doruka yapfa. Petero ahageze ngo afata Doruka ngo maze amuhumekeraho umwuka, Doruka arazuka. Imana ihabwa icyubahiro. Mbese mwababyeyi mwe, mbese imiryango yacu twubatse ntabwo twagira inshuti aba babyeyi muri Bibiliya bakabasha kutugira inama? Abakobwa, mbese muri iri teraniro harimo abana b'abakobwa? Abana b'abakobwa dushobora kubagira inama. Bibiliya itwereka abakobwa beza batambutse gitware, nk'umukobwa witwa Esiteri wahindutse umwamikazi, amaze agashakwa umugabo witwa Asuwerusi. Bana b'Imana, uyu mukobwa yari umunyamico myiza, yarangwaga no gusenga, agakunda Imana. Igihe cyarageze ni nawe Imana yakoresheje irokora abayuda. Imana ihabwa icyubahiro. Abakobwa kandi abana batoya cyane b'abangavu bakwiriye kwigira ku mwana mutoya wari umuja wo kwa Namani. Kwa Namani bari baragiye baramuzana muri Isirayeli, bamushyira mu gihugu cy'Abasiriya. Ariko uwo mwana w'umukobwa yari yaramenye ko iwabo muri Isirayeli hari Imana y'Abisirayeli. Haleluya. Atanga amakuru kwa Namani ati nyamara Namani nubwo arwaye ibibembe, iwacu muri Isirayeli hari Imana ikiza ibibembe. Haleluya. Maze ngo Namani yagendeye kuri ayo makuru ajya muri Isirayeli. Mbese Namani yatashye akiza ibibembe. Imana ihabwa icyubahiro. Rero nanone babyeyi, dufite amakuru y'umusaza witwa Simiyoni. Simiyoni yarashaje, ariko igihe Yesu yavukaga Bibiliya yanjye irambwira ngo Simiyoni ajyanwa n'umwuka mu rusengero. Igihe Yesu bamuzanaga ari uruhinja rutoya baje kwakiriza mu rusengero, igihe abatambyi bari bahagurutse batabyitayeho babikora nk'umuhango gusa, Simiyoni yarahagurutse ngo yari amaze igihe ari gusenga ati Mana ndakwinginze ngo sinzasinzire sinzapfe ntarabona agakiza k'Abisirayeli. Haleluya. Ndashimira Imana ko Simiyoni yaje kubona agakiza k'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Abasaza dufite muri iyi minsi mwagakwiriye kwicara mukabaza Simiyoni mukavuga ati wa musaza, imyaka yose waramye ukajya wishyuza Imana amasezerano, ni irihe banga wakoresheje kugira ngo uramiye mu buntu bw'Imana? Ko benshi bamara imyaka runaka ugasanga bivuyemo, ugasanga umusaza ashaje nabi, yarishwe n'itabi, yarishwe n'inzoga, arimo kujya kudivorusa n'umukecuru babyaranye inshuro 7, babyanye inshuro 8, bafite abakwe n'abuzukuru, ugasanga barimo kujya muri divorce. Byagenze bite? Kubera iki? Ni ukubera yuko tudafata amagambo y'Imana ngo tuyakomeze. Niyo mpamvu ubona inzu zacu zigwa zitamaze kabiri. Abo basaza rero muri Bibiliya yacu turabarangira inshuti zabo zitwa Simiyoni. Imana ihabwa icyubahiro. Bana b'Imana, abakecuru sebo twababwira ngo iki? Ku isabato turi kwiga izahabu twabonye ukuntu umukecuru witwa Ana ngo yapfakaye amaze imyaka 7 gusa amaranye n'umutware w'imyaka 7. Ku myaka 7 ahita apfakara, arangije amara imyaka 84 ari umupfakazi. Ariko Bibiliya yanjye irambwira ngo iminsi yose yajyaga mu rusengero. Haleluya. Yakomeje gutegereza agakiza k'Abisirayeli kandi ashishikaye. Ndashima Imana ko yasinziriye abonye agakiza k'Abisirayeli. Abo bakecuru mwese mwigire kuri uyu mukecuru, mumugire inshuti, izina ry'Imana rihimbaza. Bana b'Imana, Zaburi 122 122 umurongo wa 1 n'uwa 2 haranditse ngo narishimye ubwo bambwiraga bati tujye mu nzu y'Uwiteka. Haleluya. Narishimye ubwo bambwiraga bati tujye mu nzu y'Uwiteka. Yerusalemu, Yerusalemu, ibirenge byacu bihagaze mu marembo yawe, izina ry'Imana rihimbaza. Bana b'Imana, igihe turi mu miryango yacu tuba tugomba gufata iyi Bibiliya babwiza ukuri. Iki gitego Satani nakigutsinda uzabuhombye. Igitabo cyitwa Inama z'Iryo Itorero hari amagambo yanditse avuga ngo Satani we abazi icyo akoze ngo igihe abujije imiryango y'abizera gufata Bibiliya n'icyigisho cy'ijuru ryo ku isabato ngo maze basome Bibiliya bari mu miryango yabo. N'abatari Abadivantisi mugomba gufata Bibiliya maze buri mu gitondo ugasoma isomo nibura rimwe,
kandi iryo somo rizakubera umurinzi uwo munsi wose, maze ejo wongere uyibumbure. Bana b'Imana, kubumbura Bibiliya iyo tuyibumbuye duhuriramo na Yesu Kristo, Imana yacu habwe icyubahiro. Reka mbabwire, dukwiriye gutekereza ko nta bukire bundi dufite kuri iyi si uretse gutunga Bibiliya. None se wowe mu muryango wawe ikintu cy'agaciro wumva ufite ni igiki? Iyi Bibiliya niyo yonyine ishobora gutuma urugo rugira amahoro. Haleluya. Urugo rushobora kugira amahoro kubera iyi Bibiliya. Abana bashobora gutekana kubera iyi Bibiliya. Abajya ku ishuri bashobora kumenya ubwenge kubera iyi Bibiliya. Abiga imishinga bashobora kubona imishinga myiza kubera iyi Bibiliya. Haleluya. Abacanye mu bana bashobora kwiyunga kubera iyi Bibiliya. Umugabo n'umugore batumvikana bashobora kongera guhura kubera iyi Bibiliya. Ndabifuriza muri uyu mugoroba ngo mwese mukunde Bibiliya. Imana ihabwe icyubahiro. Amagambo isomo risoza riri muri Yohana 14. Isomo risoza Yohana 14, maze dusoze. Yohana 14 umurongo wa 23. Ni umurongo mwiza cyane. Amagambo avuga ngo Yesu aramusubiza ati, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na data azamukunda, tuzaza aho ari tugumane nawe. Haleluya. Ni bangahe muri iri teraniro bumva bashaka yuko mu miryango yabo Yesu Kristo yahaza akahaguma bakagumana? Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ibanga nta rindi, nugufata Bibiliya ukayiga, ugakunda kuyiga, Yesu azaza abe mu muryango wawe kandi agumane nawe. Ntabwo ari Yesu wenyine, ahubwo bwa butatu twabonye, Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Muziranenge, bose bazaza bagumane nawe. Izina ry'Imana rihimbazwe. Bana b'Imana, mbese Imana yaduhaye Bibiliya yarakoze? Yego rwose yarakoze. Ni ijambo ry'Imana. Iyo mfite iyi Bibiliya mu biganza byanjye, iyo mfite iyi Bibiliya ndi kuyireba, nubwo ifite igifuniko cy'umukara, ariko nkayireba, nkakuramwe amagambo nkayasoma, nkabona amasezerano yose yahawe Yesaya, nkabona amasezerano ya Dawidi, nkabona amasezerano ya Aburahamu, nkabona amasezerano yahawe Yakobo, mpita nizera ko atari Yakobo kivugwa, ahubwo ari kubwirwa njyewe. Imana ihabwe icyubahiro. Nkizera yuko iby'Imana yakoreye Aburahamu, iby'Imana yakoreye Yesaya, ibyo yakoreye Yakobo, ibyo yakoreye abagore ba kera, Imana yiteguye kubinkorera nanjye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Muri iri teraniro, ni bangahe muri iri teraniro bavuga ko uyu munsi ndumva nanjye nshaka kujya kuri lise y'abantu bashaka kuba abigishwa ba Bibiliya, maze muri uyu mugoroba tugasenga, tugahabwa imbaraga, tugahabwa Mwuka Wera uzadusobanurira iyi Bibiliya. Imana ihabwe icyubahiro. Waba uhari ngo uze dusengane? Umuntu wemera kuba umwigishwa wa Bibiliya, wajya gutanga igihe ukiga Bibiliya, uza agaciro kayo se? Mbese mu bitabo ufite urayifite? None se uyisoma ryari? Aho ntabwo yegura ku isabato uyaratonze ivumbu ukajya guhungura. Harimo n'abantu bahangara kubaho mu miryango nta Bibiliya irimo, bakumva badafite ubwoba. Harimo n'ababa bayifite maze akavuga ati njyewe rwose Bibiliya yanjye ndayifite, kandi iyo ndyamye nkayisegura nta badayimoni bantera. Ye nibyo, ariko se nshuti yanjye wagize ngo ibyo ngibyo bizaramba? Ndakwinginze ngo Umwuka w'Imana twasezeraniwe aduha imbaraga zo gukunda Bibiliya. Niba uhari tambuka uze dusenge. Ngaho ngwino, ni wowe ntegereje. Niba uhari ngwino, reka mbe niririmbira Bibiliya kwibumburiwe isi. Imana iguha umugisha mama, Imana iguha umugisha. Kambe niririmbira ukuntu Bibiliya ibumburiwe isi, kandi iyo niyo ntego yayo. Niba nawe ugiye ku rutonde rw'abantu bakunda kwiga Bibiliya, tambuka uze dusenge. Ngwino, ni wowe ntegereje. Ngwino rwose, reka Mwuka Wera bigufashe mu mazi utambukuze. Ngwino, ntegereje uza ngo dusengane. Niba uhari tambukuze dusenge. Imana iguha umugisha musore mwiza. Bibiliya ibumburiwe isi, iyo niyo ntego yayo, tumenyesha abantu ukuri, twamamaza inkuru nziza, jambo ry'Imana murika hose
hasi musozi no mu nyanja, maze abahabye bahabuke basanga Imana rurema. Aho igeze haba umucyo, haba amazi y'ubugingo, nta mwijima uyihangara, ihishura ibyaha byose. Jambo ry'Imana murika hose imusozi no mu nyanja, maze abahabye bahabuke basanga Imana rurema. Iyobora abantu bose mu bwiza bw'Imana yacu, ibyutsa abaguye bose, niyivuga iby'agakiza. Jambo ry'Imana murika hose imusozi no mu nyanja, maze abahabye bahabuke basanga Imana rurema. Niyiruhura imitima igahoza abahogoye, igoboka abacogoye, bakagira ibyiringiro. Jambo ry'Imana murika hose imusozi no mu nyanja, maze abahabye bahabuke basanga Imana rurema. Haleluya. Ni bangahe bashimira Imana ko yaduhaye ijambo ryayo? Uwiteka abishimire, abarebe neza, abaha umugisha mu izina rya Yesu. Ndababwiye ngo Uwiteka abaha umugisha. Muhaguruke dusenge. Mana yacu, Data wa twese ukiranuka uri mu ijuru, Imana ishobora byose, izina ryawe rihimbazwe. Turagushimira yuko waduhaye ijambo ryawe. Turagushimira yuko iyo turifashe tukarisoma biduhesha kugira amahitamo meza. Turagushimira yuko iyo turifashe tukarisoma rizahura imiryango yacu. Turagushimira yuko abanyeshuri barisoma bashobora kugira ubwenge biciye muri Mwuka Wera. Turagushimira yuko urisomye abamaze gucana umubano bashobora kongera kwiyunga. Izina ryawe rihimbazwe. Mwami, muri uyu mugoroba habonetse abantu barimo n'abana bato kandi barashaka kuzajya biga Bibiliya bakajya ku rutonde rw'abantu bayikunda. Ndakwinginze ngo ubuzuze Umwuka Wera. Iteraniro riri imbere yanjye, birashoboka yuko hari abafashe imyanzuro mu mitima yabo. Abashyitsi badusuye, birashoboka yuko hari abafashe imyanzuro mu mitima yabo. Ndakwinginze ngo iyo myanzuro bafashe uyibakomereze, kandi kugira neza kwawe kujya kutugaragaraho. Uturinde kubaka inzu zo ku musenyi, uhereye none uduhe kubaka ku rutare, kugira ngo ku iherezo tuzahabwe ubugingo. Urakoze rero wumvishe gusenga kwacu, kandi natwe tuzi neza ko ibyo duteganyiriza ari byiza gusa. Ubidusangize n'abakwizera bose mu izina rya Yesu. Amen. Nimwiyicarire. Hanyuma rero mwabizeramo, Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Ahangaha imbere yanjye hari ibitabo, hano hari inyandiko zera. Ubundi Bibiliya isobanuwe mu bitabo 5. Ibyo bintu abantu bagomba kubimenya. Biragoye